nimbwa zaraga ziramuhunahuna nijoro ntagira ubwo ari gusenga kandi gusenga byo tutazi urukumva nto yaranguraga ibintu ngo tubimenye mu barantumaho bati rero mubyeyi tugiye kukuzanira umwana wawe Cakiragi nuko ni Dawidi wari warazimiriye mu shamba tugiye kumukuzanira nabo ku rwego rw'igihugu bageze aha ngaha abadamu bo ku rwego rw'igihugu akavuga ati gatavuga neza turi Imana ikomeye atukora ibitangaza abantu bagatangara nabakuru be mfite umuhungu w'umutari bari baranteguje bati ntihakagira umwana wawe uva mu rugo bose bazabe bari mu rugo utumire n'abaturanyi ubwo umwana arara mbona ari kurangurura mbona ari kuzura umwuka bampa ubuhamya bampa ukuntu yakijije yavuriye abagwayi yasengeye abagwayi bagakira bakampa ubuhamya bibyo yabagamo bati wagiraga wenda ngo hari ibindi umunsi ugatoboye ijambo neza ukumva nawe uravuze uwo munsi urawibuka mbo ikintu nakwibuka igero turi gusenga mbona umugambaye by'umweru mbona araje ibintu byose Imana yarakubwiye Imana izabikora muhumure mukome ntabwo ujya ubeshya iyo usezeranye urasohoza ntabwo ujya ubeshya Mana narabibonye iyo usezeranye urasohoza ntabwo ujya ubeshya ntabwo usezeranye umuntu inka. Yes, ni by'agace kenshi gakomeye ku dayitamo hano kuri Gonarike TV. Amahoro Imana akomeze kubana namwe. Njyewe nitwa David nk'ibisanzwe ndabasuje no samwe muherereye mwamana mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda. Mwumve ko mbasuje kanabwira ko makunda bive ku mutima navukunda bive ku mutima sinakwicara n'abantu muri kubona imbere yanyu kuri kamera za Gonarike. Turi kumwe na Concorde TV show, by'umwihariko turi kumwe na Concorde CEO wa Concorde TV show. Amashusho muri buze kubona n'ibintu byose biri kuze gukorerwa ahangaha ni ura wabitugejejeho neza. Ahangaha turi mu karere ka Musanze, mu murenge turi mu murenge wa Kimonyi. Mu murenge wa Kimonyi tugiye kuganira n'abakozi b'Imana muri kwandi imbere yanyu. Ni bya bindi byacu tubabwira ngo gukurikira Umwami Yesu ntago ari ibintu byoroshye, bisaba kwihangana no kwizirika no kwiyanga ukasiga bimwe na bimwe kugira ngo ukurikire Umwami Yesu kuko aba atari ibintu byoroshye. Tugiye kuganira n'aba bantu bari imbere yanyu kuri kamera. Reka tubakire, turabakiriye. Murakoze. Muraho neza. Yego. Kamera mukecuru. Mukecuru tugira ngo dutangire n'iki kiganiro tugisenge ngo tukirukanemo Satani. Imana ariza kukiyobora. Ni karibu. Mwami Imana yacu. Koresha ka mikrofone gutya. Mwami Imana yacu. Turagushimye turaguhimbaje. Tugushimiye kunesha kwawe. Izina ryawe nirihabwa icubahiro mu mitima yacu. Uwiteka Nyiringabo, iyi gahunda ntitwari tuyizi ariko we uri Imana urabidushoboje. Izina ryawe niryubahwe. Tugiye gutangira gahunda utangiranye natwe Uwiteka Nyiringabo. Ubane natwe rwose mu iki kiganiro utugirire neza kukuri data mwami wanje iyi saha ku isaha ubane natwe amasaha abakozi bawe bari mu maraha ahantu tube turi kumwe nawe Uwiteka Nyiringabo utugirire neza kukuri Imana twizeye uri umukozi w'umuhanga uje utinzira aho zitari turagushimiye cyane twirukanye imyuka mibi mu izina rya Yesu imbaraga z'umwanzi zose turaziheje izina rya Yesu Kristo reka imbaraga z'umwuka wera arizo ziganza ngaho tujye kuganza mu mitima yacu turagushimye kuri Imana ijayumva gusenga byatse nkwizeye mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka wera amen. Yego twongeye kuba ikaze na kare muri iki kiganiro kugira ngo tukiba tumiremo Imana ishimwe ko Satani nawe aduhunze. Amen. Amen. Yego tugira ngo none dutangire kino kiganiro cacu twibwirana kugira ngo tugane n'abantu batuzi. Yego reka duhere kuri uyu musore uri kumwe nawe. Nagufasha nta kibazo. Amazina yanjye ni Somana Alphonse.
kabutuye kabanuye mu mbuga yera. mu mbuga yera. Eh, Aha ngaha turi mu mbuga yera. bo mudugudu mbuga yera. Imbuga yera. Ni ku mudugudu witwa. Umudugudu witwa mbuga yera. Yitwa mbuga, umudugudu wacu ni mbuga yera akagari kabiri. Mikrofone. Dutuye mu mudugudu wa mbuga yera akagari kabirira. Akagari kabiri umurenge Wa Kimonyi. uyu ni umuhungu wawe. Ni umuhungu wanje. Alphonse. Ndakwakiriye. Murakoze cyane rwose natwe twabanezerewe cyane. Bino bintu wari ubyiteze? Bo ibi bintu Imana yarabimbwiye igihe kinini. Bimbwiye igihe kinini kavuga se bizaciye bizanyura iye none dushimye Imana kisezerano risohoye Imana ihabwe icubahiro cyane. Garega buri kintu cyose Imana igikora ibizi kandi ikayikora mu nyungu zayo. Ni byiza cyane. Ni byiza cyane kandi turanezere. Kandi ikintu narakunze umugambi w'Imana ntago gubura inzira. Ikintu cyose Imana yarakuvuzeho Imana iragisohozaga. Najyo nisezana Imana isohoza. Umva ubu nanezerewe cyane. Ubu ndi gushima Imana cyane rwose ibi bintu Imana kibikoze neza. Abantu hano kuri Gonareke TV bakunze kumbwira ati David jya dushakira abakozi b'Imana nyaboneka bakiri amavuta y'Imana. Naho ari gihe kumva amavuta y'Imana. Kubera hari amagambo Yesu yaravye ngo muzabwa imbaraga ngo umwuka wera nabamanukira muzaba abagabo. Buriya igikuru cyane kubera ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo. Mbo uyu mwana ro nitumufata neza azatugeza kure. Bega uyu mwana wamuvuga ibintu byinshi uzarebe urugero rwa hafi y'umubyeyi yabyaye ukuntu bamuhemba. Ubwo bivuze rero uyu mwana tumufate neza mu mwuka. Uyu mwana rero nitumufata neza azaduha n'ubugingo. Haleluya, azaduha n'ubugingo. Kubera uyu mwana bivuze ibiro uyu mwana impamvu twaramufashe neza kwebwe nje n'umudamu twarasenze Imana iduha ubukwe tubona amaboko y'Imana. Ubwo rero haleluya, ubwo rero umugambi w'Imana ntago gubura inzira. Ngo ntatari mukwani ngo ntatari nzani mukwayo. Natari nzana ubona ko bidashoboka. Ngo burya ngo naho ni mukwayo. Nuko bimeze. Cyamuga kandi wabonaga ntanzira ihari ukabonera haciye. Ukabona iraciye. Amasezerano yawe akaba cyangwa ikaza ikagutabara. Kanabara. Reka twakire mukecuru muraho neza. Murakomeye. Yitaga ngo dutange twibwira abantu. Turaho nitwa Nyiramasake Makire. Koresha ka mikrofone. Njyewe nitwa Nyiramasake Makire. Nk'abandi w'umubyeyi w'abana 7 ari kumwe yitabye Imana muri 2011. Yagize impanuka yari umusore yacuruzaga muri Goyiko. Mbo noneho ubwo tubaho twari dukijijwe. Twari turabapagane mpe turabanyagatulika nyine urukumva iby'agaturika. Mbo noneho ubwo noneho nibwo nje napfakaye mbese kira gihe c'intambara cyo muri 1997 cy'abacengezi cyangwa cy'abacengezi icambere gihe bicaga abantu cyane. Noneho maze gupfakara uyu mwana yari ikiragi ubwo ariko abo 7 bose bari bagihari mbese napfaka imfura yanje ifite imyaka 14. Yego turaza kubigaruka. Musengera he ubu ngubu? Twasengeraga kuri ADPR hari kuri Bukane. N'ubu ngo muracasengera kuri ADPR? Oya, buno bafunze insengero. Ariko muracira aba ADPR. Buzuye nubaho aho bari gusenga hose turahaje. Ntabwo twarorera. Ndi mupendekote. Umwuka. Pantekote Kristo. ADPR gucye kwizina. Kubera na Yesu yaravuze ngo mbasigiye umufasha. Uwo mufasha ro n'umwuka wera w'Imana.
ubwo ngiye rwose ndi mupandekote pandekote w'umwuka umwuka w'Imana. Imana ishimwe ko turi guhura n'abantu bagifite umwuka. Buriya sinzi ukuntu nabivuga, muri iyi minsi ubona turi mu minsi ivunanye cyane, guhura n'umukozi w'Imana ukiri mu mwuka w'Imana biba bigoranye cyane, ariko Imana ishimwe ko hari abakiri abakozi bayo kandi bakibihagazemo neza. Amen. Yego mukecuru, reka dutangire. Turi kumwe n'umuhungu wawe. Yego rugiye kutubwira ngo umuhungu wawe yari ikiragi. Reka dutangire. Mbatangirira ukuntu byakijijwe n'ukuntu yavuye mu buragi. Reka tumanze duhere ku niba ari buragi bwateye bwahabanje mbere kugira ngo mukizwe, cyangwa se niba ari ugukizwa kwaje mbere buragi bukaza nyuma baza kuduha inkuru neza ukuntu byagenze. Ubwo twarabagatulika. Yego. Ubwo wiwanje yatashe turabagatulika. Ubwo tukomeza kuba mu ubwo buzima, tugakama inzoga tukanywa. Mbonye amaze gupfa kwapfuye, narakamaganane narasanze umugabo wavutse ari umwana umwe. Ubwo tuba mu ubwo buzima n'aba bana mbese zari ntaheka n'urukubyumva abana 7. Ubupfura yari ifite 14. Uguhereye aho rero urukumva ko ari ntahekana nari nsigaranye. Noneho mba mu ubwo buzima mbonye bibaye bico. Ubwo aba bana nkomeje gukame inzoga nkanywa, nkaja ndaraza abantu hano, naja mu bizira, abana banje nkabatakaza nangwa nkabyariramo abandi. Ubwo twabaye aho rero tubaho ndabarera mbona Imana iramfashije. Bigiye haraguru ariko umuzinga ndawucana n'indembere ndazicana, abaturanyi bakavuga bati n'ubusambo yize kugira ngo ataje araduha inzoga. Ubwo naho ni mugambi w'Uwiteka, Imana yari ishaka kudukurura. Ubwo byageze aho tubaho mu gihe uyu nguyu afite nk'imyaka 12, bansarishije umwana w'umukobwa. Arasara. Yego. Amaze gusara, ubwo biranshanga, ndavuza ngurisha amasambu, ndavuza nja za Gisenyi, nja hehe biranga. Uri kuvuza uwo mwana w'umukobwa. Kigihari ryari? Niwe ubyibuka? Ubwo hari nko muri 2 wenda na 20 na kangahera. Ejo bundi? Kuko hari nko muri 2 ngereranyije. Hari muri 2? Ngereranyije nyine kwibagirwa kw'abakecuru. Ubwo ngubwo uyu nguyu yari afite imyaka ingahe uyu? Mu ibyo bisazi. Uwo asara uyu nguyu yari afite imyaka ingahe? Sibo yari afite nka 12. Kuko uyu niwe bucura mu bahungu, umukobwa umukurikira. Ubwo naho muri za 2. Ugereranyije. Ubwo none hamaze gusara, ubwo ndambura uko mgenza ngurisha isambu, urumva nta muramu wanje naringira, n'umwabo bana nta bana nari mfite bangenda inyuma, uretse ko nabasigagaho n'abana nabyaye muri batisimu. Ubwo nkamujana baho bandangiye umuvuzi nkamujanayo, bikanga byanze. Rero nibwo ngejeje hano ndatuza, ntujije. Hari mugenzi wanje waje arambwira ati rero hari ahantu ngo basenga gahitwa ngo mu Bapende, ati tuzapfe kujayo. Yego. Ati tumujaneyo tureba abavuzi bamunaniwe bose, nari mvuye nka hane imirima nyigeze kure. Ubwo ndamujana, uwo mugenzi wanje aramperekeza na mwene data, tujaho mu Bapende. Kuko twasengeraga hari ku Kimonyi, mbese aho Bukane yabyaye hano musi y'umurenge. Ubwo tuhageze hari ku wa 5. Ubwo nari nambaye amashapure, nambaye ubukomo, mbese imeze ukuntu nambaye n'ikirizaboro. Nuko tugezemo dusanga barimbitse bari ku gikumba. Ubwo turinjira n'uwo musazi wanje, ariko yanari ikiragi ari mu rugo. Yego. N'abandi bana nje najanye nabo bagenzi banje gusa. Ubwo tugezemo, ubwo barasenga, bamaze gusenga, nuko mbona barabyinnye ukuntu, mbona barasenza ukuntu ntari nabona, simbona ibintu birahindutse, mbona abanyamwuka, mbese nyine barawuzuye. Mbese nawe ubona ibintu utarusanzwe umenyere mu Bakatolike. Nuko bamaze kuwuzura, baraho witwa Manirahari. Abarambwiye ati rero mubyeyi, tugiye gusengera umwana wawe. Iki ni ikiraka Imana iduhaye, ariko kugira ngo tumusengere urambura amaso witegereza aha hose urebe ko hari uwo musa. Ndamubwira nti sinone ko ndi kubona nsa nabo. Ati reka da, ntaho musa. Kuramo iyo shapure, ukure mu iyo mikufe wambaye, nubwo mukako
ubimpereze nubwo ibyo bintu byose biri ku maboko ubikuremo ubimpereze ati si warasezeranye ntarasezeranye nashingiwe mariage mu gaturika ati noneho kuramo nari nambaye n'impeta 3 kuramo impeta 2 usigarana impeta 1 ubwo byose bimpi byo wambaye ku mubiri byose ubimpi ko ndanga mbandarize ntisindakuramo Bikira Mariya mbandarize bikareka bikaramira wanje sinyikura ntisindamukuramo pe ati niba wanza kumukuramo reka noneho dusengera umwana wawe utahe ubwo hari mukeba wacu nasanzemo wari warabaye umupendekera ariko tudaturanye atuye iyo ku Kimonyi aransohokana njana hanze arambwira ati sinikoma ko wazanye umwana ngo bamusengere none uwo Bikira Mariya wawe aho wamubaniye aho wamubunganiye za Gisenyi yakumariye iki wamukuramo ukareba ubwo mba ndamwumviye ubwo mba mbikuyemo byose maze kubikuramo ubwo dusubira mu nzu baramubwiye manira harati mama yo uwo mubyeyi wamushoboye ati namushoboye byose abikuyemo ati bimpereze ati humura ibintu byawe nutaha turabiguha nti ubwo nibwo basengaga barasenga bya bindi bimufataga biragarutse bimufatiyemo baratotesha bati kwa jinara Yesu baratotesha mbona ararambaraye ubwo tubaho barasenga twirigwamo bubaye burije bati ngo ni mutahe ubwo muzagaruke ntimwampuyemo imidari muravuga ngo muzamukiza ngo muramusengera sindamujana ukuntu ndaraga ijoro nararaga ndatemagura inzu nkabone akambwira ati mama we ati ngabo abagore baraje biteze kawuta kuyisambu bazanye amacumu bazanye inyundo baje kuntera tugasumirana nkarara ndatemagura inzu nuko none sindamusubira nayo ubwo barambwira bati rero turaguha abantu baje kuja barakuraza baririmbyi n'abanyamasengesho baje barakuraza mu rugo kugeza igihe azakirira ubwo twaratashe barabamba tugeze hano ubwo nabo bageze hano birakomera noneho bisazi birakuka bimaze gukuka ubwo bati rero barambwira bati rero umubyeyi nto twabishobora turukubona ibituro byakingutse by'abazimu bakambwira bati hari ahantu hari hateye insina ya kamarandi hari igituro indi barahahambye bati abazimu bakinguye bati turamujanye none ko tumujanye weho sigara tuzamukuzanira ukize turaje turagutumaho uze dusengane ubwo byagenze bityo baramujana nsigaraho ariko mu gahinda ubwo maze gusigaraho nkejo mbyukirayo maze kubyukirayo barongera barasenga basaba icumba umudiyakoni witwa Papa Fisi hari ku Kimonyi ubwo abahinzu baje barasengeramo nkajayo bati ibiryo byawe utuze imirima yawe utuze nta murimo uzongera gutanga nta n'ibiryo tugusabye twe wikinikira ko Imana duhaye tuzamwigwariza umwana baramubana baje baramugaburira inyama n'amata mbese iby'Imana bategetse baramusengera bamaze kumusengera abarorohewe arakira ariko bantegeka kuja ndajayo bantegeka n'imisi yo kwiyiriza nkirigwana nabo ubwo twambaraga amarumbi yangapfundikanye imishumi munda ubwo nkiyiriza ubusa yamishana na warayikuyemo narabikuyemo bya bintu narajugunye barambwiraga bavuyeyo bati ariko rohego ndagira ngo twite kuziga ngo tuze kugira kuri uyu nguyu noneho ubwo nibyo ngiye kugeraho noneho amaze gukira bamuzanye bamugwajije ameza 2 bari iyo pe bamuzanye hano ndateka ibiryo turenga ubushera turigwa ingoma ziravuga baririmbye amakorari ubwo tukaja turaja mu materaniro uyu ari kirage twahaguruka nabandi bana tugiye mu materaniro uyu akatwiruka inanje akatwiruka akadukurikira ntaga kwetura ukumva ubwo buzima narindimo agatoragura utubodaboda twibihabane akadukurikira nari kirage uyu nguyu yiravutse avukana ubwo burage bwo kutavuga so uburyo ngo yavukanye ubumuga bwo kutavuga none se ubundi uramwumva no mu magambo urabyibwira bwo kutavuga ntavuge ururimi rukagobwa mbese nk'ubu nabonaga abantu muje nka hano nk'uku nkaja kumukingiranya mu cyumba mu nzu kugira ngo bataba baramurogoya baramucokoza
bo ubwo twaje mu materaniro akavuga ngo nanje mbese akavuga inanje tukamukingiranya mu nzu agahondagura urugi inanje ubwo nkugurura akadukurikira tukajana mu materaniro tugatahana ubwo twagera hano ubwo akavuga akambwira igende itayo igenda uyu nguyu mbese nkumva mutuntu njewe ndi umubyeyi nkumva mutuntu ashaka kuvuga noneho ubwo turakomeza noneho hakaba iyo tugiye kwiyiriza akadukurikira bakamuseka ariko akadukurikira uyu nguyu ubwo bakirirwa baramuseka na bya bibodaboda ubwo tugatahana ubwo twagera hano bene nyina bakamparamba ariko mama ntugiraga isoni ururagira ujanaga none kwa nkurikiraga nkabona yansanze yo namugira ntereka mwihorere ubwo abarimu bari baraje hano bakamujana ngo baje kumwigisha kwiga bikanga ahuko baje kuri la samploma kwa kundi baririmbaga indirimbo y'igihugu hakaba amaseka gusa bagatesha n'abari mu gihe bari kumubwira natangiza indirimbo y'igihugu imbere ubwo yayitangiza gucatu bikamunanira ubwo abarimu bamugerageje biranga ubwo nibwo rero ubwo mu rusengero tubayemo guco ubwo mugira neza nkawe yamubona yambaye izo nkweto akamugurira utubodaboda ubwo tubaho ubwo umwana akajana ambwira ati tayo giye akantoroka ngo yagiye gusenga atanye kujya gutoroka akajya gusenga hari ikiragi pe isenga masenga ubwo yaza uvuye he namubuze senga ubwo akaja mu nzu ubwo noneho akagenda akajira muri songa akagenda bakamukubita nijoro yantorotse bakamukubita nkumva mfiteyo muramukazi wanje nkumva babyara be batelefonye bandi bene nyina bati cakira gicanyu bagitsinzi ni Kanombe ngo bahubuye ibisambo basanga ari kugenda baravuga ngo yaravuye kwiba akabari we bakubita kananirwa kuyisobanura bakamukubita ubwo babakuru bakambwira bati rero mama niba mwicira yirisenga ryawe wisizemo niba mwicira uzaza kumuheka wenyine ndisi none nanje kwa ntorokaga muragira ngo ngirene yagera hano nkamubaza sibo bagukubise akagira ngo nukubesha nkamenya ko avuze nukubesha agasohorera mu buriri yasohorera mu buriri ubwo umugoroba gwagera nkabona ari kwitegura ngo aragiye nkamukingiranya mu cyumba canje nta parafuna nagasizemo namukingiranya akurira hejuru akurira icyumba gaharambi nkarakara akurira nkumva yambukije ukuguru yamanutse hano muri saro nkazana isuka ntindakwica ugiye gutuma bene nyoko banyicana imiryango warorera urukuja gusenga iki waruragiwe ushoboye gusenga warorera si we yashaka gusenga ari ikiragi mwe mukashaka kumutanya ngo batazamwica ubwo noneho ubwo nabona yamanuye ukuguru nkamanura isuka ngiye kuguhinga akagira ubwo akongera agasubirayo akagwa ku gitanda canje ndi wagumaho batazakwica noneho nanje namara kufigisa neza haranyura namuteye ubwoba nkaja guteka naja guteka nkumva ari kongera guharamba ari kwikubitasa kongera guharamba umwuka w'Imana nanje ukaburansanze wamureka none ubu bese nkumva ndi gutsindwa wamureka ko hari kuja gusenga nibashaka bazamwice mureke nacyo kwisengera ko bakuru be bakagutuka ubwo noneho ubwo nkaza nanje nkumva ndaneshejwe noneho nkavuga nti sibo reka nkugururira uje gusenga ariko we kunyura mu nzira batakwica nkaba muhaye igitenge nti wifubike uje urasenga buhoro kuko ntahazi ibyo gusenga buhoro batazakwica ubwo umwana nkamureka akaba arasetsa akishima ngo nabona arishimye nanje ngasigara umutima gutujije nkagenda nkumva ko yarageze mu myaka ingahe ubwo yarageze nko muri 14 ari gutangira kubagasuruka n'abantu batangiye kumenya ngo rwaruragi bari kuja bararuhuragura ngo ariko rurukanga ngo rukagenda rukaja gusenga ubwo nibwo tubayaho noneho bigeze nko muri 15 umwana akavuga ati nje mama ntondarya kubera icyo utararya senga nyine ubwo ninjuvuze ngo ntondarya we nto yarazi kubivuga ngo ntondarya yaravugaga ngo agakora kunda ati
ijya ubwo nje nkavuga nturarya ubwo umwana ati ngateka nkamuha ibiryo akanga yamara kwanga ubwo nkamwihorera umunsi gwakwira nkabona ntariye koko ngashigisha igikoma akanga noneho ntabona inzara igiye kumwica ubwo ngo yafashe ibihe by'iminsi 7 yajyaga afata ibihe by'iminsi 7 ihigoda afite imyaka 14 nine anari mu ubwo burage noneho njewe nkavuga nti agiye gupfa bene nyina bakavuga bati mama uru rwana rwawe ni rupfa uzarwihambira ko n'abandi bamaze kumenya ibyanyu ko mwabaye abasazi babapende ati nakazi kanyu mbo noneho ubwo umwana nabona inzara igiye kumwica nkubwira nti ngwino tuje kwikorera imishingiro nangwa nkamubwira nti teka ari we uteka ndi kugira nti wenda ndebe nateka ko yakora mu biryo ubwo umwana agateka pe nangwa sakaja kwikorera iyo mushingiriro yagera hano nkamubwira nti teka niho rimwe naramujanye muregeya turajana aja kwikorera iyo mishingiriro arayikorera tugeze hano ntingotekura tuzanira ibiryo muri nanga batonoze ati ubwo nje nageze mu murima nabo bana bandi wasigaye atetse nururutse igishinga sigaye ikirenge mvunika ikirenge nakirwaye amezi 3 mbo ubwo umwana agateka katuzanira ibiryo ntakoremo pe yamisa akayirangiza ari mu bihe jimisi 7 yararimaraga no kukimonyi no mu gusohoza uyu mugore we mbese biragera kuri turaza turumva no kuntu yageze igihe agashingirwa ubwo yavuye mu byose turabigera byose ndabibabwira ubwo noneho ubwo nibwo umwana imisi 7 yayimaraga noneho akajiyo mu butayu yayirangije nkamwakira nkamushigishira igikoma nkamuha uturyo nuko ariko nkabona aranezewe nanje bigezaho aje yantoroka abamaze kumumenya bo dusenga nagabo ku Kimonyi bakamwiba kuko ntiyatinyaga nibisimba yari umuntu umeze nk'udafite ubwenge nimbwa zaraga ziramuhunahuna nijoro ntagira ubwoba ari gusenga kandi gusenga byo tutazi urukumva nto yaranguraga ibintu ngo tubimenye ariko Imana yo yari ibizi nuko ubwo noneho bamwe bakambwira bati mama sibone batuzisibo ko ari gutangira kuja aravuga yewe nti navuge aho yarageze mu myaka ingahe yarageze muri 15 nuko ubwo noneho barakamujana bakamubana iwabo mbese abantu bakunda ibyari kuvuga mbese n'ibyo ari gukora biri gusetsa abana babo bamugiraga wenda bakamugiraga gasetsa abana babo nango nabo nabandi bamwumve mbese nyine ari kuza mu by'Imana ukuntu akunze Imana adashoboye kuvuga ukuntu bimeze hari umudamu wari witwa Mama Jori hari ku Kimonyi yaramujanaga mbese akamukunda atuma njya no kumuceri nari ntaguze ubwo bakangemurira kugira ngo mubahe ubwo noneho ubwo abiyo noneho yageraho nkabona araje sibo urukumenya gusengara ubwo agatangira akambwira agasenga nkumva ari kumenya kuvuga Mana yacu nkumva ari kumenya kubivuga ageze ku myaka 10 uri mwiza data nyine ntabivuge nkuko ndi kubivuga ariko nkumva njewe ndi nkabimenya ndi nyine umubyeyi nkumva ari kubizamo ubwo noneho nibwo bamujanye baramujana abantu bamujana hirya kure hirya iriya hagana umuntu ari kujanda birambiwe barabaye zira noneho bamujanye ndamubura nawe menya nawe yagiye gusara nkabeya mubuze ubwo umuntu kundi bakambwira bati tuza umwana wawe ari gusenga bamujana gazanda birambiwe bagiraga gute abanyamashengesho baramujanaga bati humura ntaca baye ari gusenga bati uko ari kuvuga batari kuvuga ntiwareba batari kuzura umwuka w'Imana ntiwareba ukuntu bimeze sibyo birashoboka bati ntiwareba ubwo mbaho niberaho ubwo abaraje ageze hano ntisibubaga nuko mbwira ma isenga byiza agasenga ajyama saa 9 z'ijoro ngumva yakimenya umutwe n'abaturanyi bakahaguruka ngo cakira gicasaze ubwo ari gusenga mu buryo bwe ari gusenga mu buryo bwe nanje nahimbajwe nanezewe nikuvuga nti Imana urakoze hakaba ibyo numva n'ibyo ntumva ubwo noneho baraza baramujana baramubana
baramubana baramunezererwa abantu bakomeye abantu iki baramunezererwa ubwo nanje mbatumaho ndiko mwanjaniye umwana bati nto twamujanye n'ibihe byiza turimo ubwo bigeze igihe barantumaho bati rero mubyeyi tugiye kukuzanira umwana wawe Catiragi nuko ni Dawidi wari warazimiriye mu shamba tugiye kumukuzanira nabo ku rwego rw'igihugu bageze aha ngaha abadamu bo ku rwego rw'igihugu ubwo mbona baraje banzaniye amafanta banzaniye amasabune banzaniye imiceri banzaniye ikibaranteguje batuzarutekera impungure n'ibirayi by'amaganda tuzakuzanira Catiragi cawe ubwo narabiteguye kuko ibyo bambwiye ndabikora nabo baraza baranyubaka barasenga abantu amamoto hano gaharahagarara abaturanyi barakererwa mbese urugo rwari rwuzuye ubwo umwana bati ngaho sibo nasenge numva ari kuvuga da numva ibyo ari kuvuga ndi kubyumva aho ko ndarira oya tubwire neza ko kantu baramuzanye wowe wari umuheruka atavuga nyine avugaga nka kwa kundi ari kuvuga simbyumve neza uretse ko umubyeyi nyine ashagara amenya utw'umwana ari kuvuga n'amasiri ariko bamuzanye ari kuvuga ati data wa twese wo mu ijuru izina ryawe niryubaha ubwami bwawe nibuze nkabyumva akavuga ati wowe amuheruka gatavuga neza turi Imana ikomeye atukora ibitangaza abantu bagatangara nabakuru be mfite umuhungu w'umutari bari baranteguje bati ntihakagira umwana wawe uva mu rugo bose bazabe bari mu rugo utumire n'abaturanyi ubwo umwana arara mbona ari kurangurura mbona ari kuzura umwuka abantu baraza banzaniye n'ibitenge bampa ubuhamya bampa ukuntu yakijije yavuriye abagwayi yasengeye abagwayi bagakira bakampa ubuhamya bibyo yabagamo bati wagiraga wenda ngo hari ibindi nuko ubwo umwana atangira kuja arasenga atyo ubwo bakamutumaho yewe nto yise no mu wa mbere nto yise no mu wa kabiri nkabona akoze ku mirongo yo muri Bibiliya ati musomaha bagasomaha abantu bagafashwa nkabona asengeye abasanya abarwayi hano abandi basazi bakabazana hano nkabona arabasengeye barakize mbese Imana ikora imirimo n'ibitangaza ari wa mukobwa wanje arakira ari uy'uburagi burakira nuko mba mu munezero guco kuva siwe yakiri ukuburagi mba mu munezero wa data twese turakizwa turabatizwa n'abandi bamperekezaga nabo turajana nabo barabatizwa kubera izo mpamvu babonye ko yakize ari ikiragi nuwo musazi yakize ahubwo uwo musazi yahise ashaka abasore bahise bamugwanira baramujana bamuzanya ari nk'umugeni nawe yaruzuye umwuka wera ari umuhanuzi muri rugo ubwo nawe baramujana ubu ngubu yagiye Buganda byaye kane yaje kunsura uwo muhungu yapfuye mukuru we arambwira ati ubu mama n'umugabo wanje yarakijijwe ni umwarimu ati ubu nanje nkoko y'abapasitoro nyiryagaho ubwo nuko iby'Imana byageze aha muri rugo ko y'abapasiteri nyirya ati nanje nyirumagaho nuko ubwo ngubwo rero umusibo akizwa guco sibaba umunyamashengesho abo munyempano abantu bakamutumaho abona imodoka ziparitse aha bari gushaka sibo aha mu wanje gutyo ukabona imodoka ziraparitse zije gushaka sibo ubwo nkabona baramujanye nkabona baramugaruye ubwo sibo atangira kuba umunyempano guco abo munyamashengesho hano habicumba yewe hirya no hino bakaza hano ibi byumba byanje bakabikwirwa ubwo sibaba umunyempano gutyo abatangiye kugamba gutyo bari bazi ko ari uragira rwaheranwe n'amateka ubwo nibwo atangiye kuba umusore rero ubwo abaraje arambwira ati rero mama ati ubu nakuze wakuze ute ati nshaka umugore reka batutaza kushikoza ku by'umugore batutaza ku by'umugore turaza ku by'umugore reka nibaze soma umeze ute ni sawa cyane wabyumvise ibyo mukecuru yavuze nabyumvishije cyane pe wavutse utavuga nuko bimeze nuramugwaye yaramaranye ingwara y'imyaka 38 nyuma yawo Yesu arahagera Yesu yaramubwiye ngo ese ufite kwizera Yesu aramubwiye ngo haguruka ndakukije kubera kwizera kwawe soma
reka tube turetse imbere tube turetse nyuma y'uko uvuga mbere y'aho ngaho gatoya utari wamenya kuvuga hari ikintu wibuka cyakubayeho kikakubabaza bo ikintu dena nakwibuka udashoboye kuvuga bo naragiye mu butayu kuri isonga bo kubera kuvuga byarananiranye ndavuga rero eka ngende gusenga Imana bo nyuma yaho igengeze mu ishamba abantu barankubita bo ndihangana ariko ikintu kimima Yesu yavuze ngo nibutse imisi yanjye ya kera ngo nkuramburiye amaboko ariko nshimye mu bintu nshima Imana cyambere ko yaramaye kuvuga abantu mbese ikintu wibuka kibi cyakubaye nuko wagiye gusenga abantu bakagukubita nuko bimeze sasa rero waba wibuka umunsi bwa mbere utobora ijambo ukarivuga waba wibuka umunsi bwa mbere utobora ijambo ukarivuga wibuka uwo munsi aya ntago nabyibuka aya denda nibo barankubitaga ngiye gusanga oya ndi kukubaza umunsi ugatoboye ijambo neza ukumva nawe uravuze uwo munsi urawibuka mbo ikintu nakwibuka umunsi mbona umwuka wera mbo turi gusenga ari nijoro saa munani z'ijoro igero turi gusenga mbona umugambaye by'umweru mbona araje aje uwo mugambaye by'umweru mbona nyakuye mu izina aramwe ngo yewe Sibomana ndavuga karame mbona mvuze Sibomana mwise uwumugisha mbona kuvuga biraje nuko rero byaragenze wakigwamwa yewe Sibomana nawe ati karame witaba neza nita haleluya ubwo rero tubona rero amaboko y'Imana ndabyumvise bana nashaka umukecuru we ntago kuba ko waje uvuga we ntago ahita amenya ukuntu icyo gihe wiyumvaga sasa rero ukimara kubona ushoboye kuvuga ni cyo kintu cyahise kikuza mu mutwe ntago wikanze ukavuga ati ndi kurota mbo ikintu naratunguwe yarambwiraga uwo mugambe by'umweru akambwira uwe ngo nzakubera umubyeyi ngo nzakubera papa ngo nzakwambika nzakugirira neza nzagutabara nzagutambagiza ahantu hose utageze nzahakugeza none ubu ngendaga i Kigali nkumva barantelefone ubwo rero iyi Mana iratabara iyi Mana ihindura amazina nuko bimeze haleluya alado bine setari ikigero wagiye gusengera hehe mbo icyo gihe naragiye gusengera mu rusengero mbo nano ku Kimonyi icyo gihe ndi mu bihe by'imisi irindwi y'icyumweru ariko ikivuzo mfite igifuzo kimwe ndi gusaba impano z'ubuhanuzi guhanura kwerekwa zimaye eke habwa icyubahiro yarazimaye rwose yego ntaza kugaruka ngo wifatira Bibiliya yawe nuko hanyuma rero Sibomana baramukuzaniye ageze mu rugo ubonye ari kuvuga ndajya ako kanya wibise ute bakuru be wabonye byakiye ute ibyo bintu ubihita bidusubiza rimwe ubwo ako kanya bakimara kumuzana narabagaburiye maze kubagaburira ubwo natumiye n'abaturage ubwo bararya bamaze kurya ubwo ibyo bambwiye bati Sibomana aragamba gatangiye gusenga nahise ngira ikiniga numvishije ari kugamba bamaze kumbwira amateka ye ukuntu byagenze ukuntu bimeze ukuntu abasengeraga bagafashwa ubwo numvishije
nanje nuzuye umwuka numva ngize ubuntu mbese numva nanje imbaraga z'Imana zinjemo ntimana ishoboye byose ubwo twararirimbye turasenga mbese bubu nk'ibirori bibi birori ubwo turangije tubasezeraho turabaherekeje abakuru be baravuga bati Rwaruragi imyenda nawe agatanga bamuzanira imyenda mbese ibintu byose bibaho babigejeje hamwe ururugo ubwo nanje rero nshima Imana ntimana urakoze wankirije umwana uburagi ndagushima. Aha bakuru be bagutukaga tumwana mufunge bazatazamwiciriya tubwira ko kanya kuno bifashe. Bakuru be bari bifasha akajunjo guca ku munwa umugore wo ku rwego rw'igihugu yaje nyuma na moto afite akadomoro k'amavuta afite ikarito mbese nzaniye n'ibitenge barabirambura aho ngaho bakuru be bifashe ku munwa bati Rwaruragi rwa mama aho uko ruzamugeza kure kuko buri wese wari uhari yarisobanuraga buri wese wari uhari yisobanuraga umurimo akora n'umwuga akora n'abanyamashengesha ari umudiyakoni mbese byose bakabisobanura ubwo bamaze kugenda batimaho sibo koko nukuri nuko ubwo nanje rero nari narashatse Bibiliya nanje ubu ndayifite ubwo tugahuriza hamwe ubwo akanyereka ati masomana hano akanyereka ngo njenzi gusoma ubwo akanyereka nahasoma nkumva ndafashijwe ubwo tuba mu ubwo buzima turasenga abana mfite n'uyu tuye hanawe n'umupende bose baja mu bapende ubwo umugaturika mfite n'umwe bose babaye barukore ku bwacu kubwasi nukuvuga ngo si bamaze kuvuga yamaze kuvuga nuwo mukobwa ukijyana wa mukobwa wari warasaze ADPR wahise ugumayo ntunga gusubaka kugaruka mu Katoliki reka umukobwa amaze gukira na Sibomana amaze kuvuvuga twarabatijwe twese abana bose bahita bavayo hasigaramo umwe ni wasige mu Katoliki abandi bose bahita baba ADPR nabo bose barakizwa yego ubwo rero tuba mu ubwo buzima kugeza ku iyi saha bafunze insengero ariko twe nto badufunze bafunze insengero ngo umutima wawe ufunge twe tunaragenda bafunze amazu dusengeramo ariko insengero ntabwo bigeze bazifunga ubwo twe tunarasengaga nta nkomyi yewe ubu tunarasengaga pe nkomyi ntacadukoma mu nkokora twanyotewe Imana kubona umuntu wari kirage yabumbura ururimi akavugira Imana bamutuma mu kubwiriza igiterane ukabona baramuhamagaye ubwo byaranshimishije cyane ubu nanje nicyo cyatumye nsinzare kuri Imana sinzayivaho nzayigwa inyuma yego turacyari kumwe hanyuma rero n'ubundi ndabizi kugira ngo umuntu agere ku rwego rwo hejuru cyangwa turushimishe mu buryo bwo gukorera Imana hari inzitizi aba yarahuye nazo Sibomana usibye nyuma yaho imbere yaho ngaho yakubitirwaga mu butayu nyuma yaho hari izindi nzitizi cyangwa se ibintu byagiye bimuvuna mu gusenga yagize inzitizi yagize ibintu bija bimuvuna nyine uzi mu makaritsiye mutuyemo namwe muri abantu twagize abantu baje baramwohereza abadayimoni akaja arikubita hasi agapfa hari igihe yanapfuye no ku bitaro n'abakuru be barirukana abaganga bariruka akabarinje umubana gusa nje nyine bakansiga mu cyumba n'abaganga bakutse agira ubwo bugwayi buramuzahaza bakawohereza abadayimoni bamufata sibagapfa gakongoka yaba yikubise nka hariya buye rikamukeka ubwo agapfa njendi nyina mpari akabari nje umubaha abandi birutse bakirukanga tereka bati cakirage capfuye cakirage ntabwo yarasigaye avuga nyine bo bamwitaga ikirage izina ryagumyeho ryagumyeho abanzi barigumijeho Rwaruragi noneho rurapfuye nta kundi ruragira izo nzitizi agira ubwo bugwayi bukaze burakara cyane burakara yabaguye nk'iyo bakantumaho bati Rwaruragi rwawe meyu ubwo ngasenga Imana nanje ngatitiriza Imana yo kabyara ikamwegura bakabona nk'ejo aragiye kandi akagenda akagandukana Bibiliya yakagenda akaja gusenga izo nzitizi zirahaba yewe birakomera maze gukomera tuba ariko turatitiriza tunayigumaho tuyinamba tugerageze nko mu myaka ingahe ego
yarageze mu myaka 16 20 Eh. 25 20 n'ubu ngubu uretse Imana ntabwo barabyoherezaga ni Imana ikingaga akaboko. ariko ubu ntagakikiye kubita hasi ngo ubona arapfuye. Oya Ehe. oya buno ni bukebu. byararangiye. ibyararangije Yagiye kuta. Hari ukuntu bajya bavuga ngo niba umuntu bamwejeje amahembe ngo hari ukuntu ngahita yumva ngo kuhita mwinjira. Ibyo bintu. ubu byararangije Kikiye kubita hasi. oya nuko nje nk'umubyeyi we rero ubwo sibo n'ubu ngubu ari umugabo bakabyohereza babyohereza nkabona nyine birakomeye uretse ko atari cyane nyine ni Imana ishiragaho kayo ubwo Imana ikabereka ko atari ngombwa bakabona bafasha Bibiliya agiye kubwiriza aragiye ubwo baganga bamuha imiti barabaririza nk'uku baje baramuha imiti bati wenda hari n'igicuri wenda niki nuko ubwo umwana agira izo nzitizi ariko ntizituma adasenga ubwo reka tunyarutse none reka tugende sibo Mana baye umuhanuzi kuko we naza kumugarukaho nyuma mukatugiye kugana turagana no mu ijambo ry'Imana ngo mumve ko avuga neza koko avuga neza kugira ngo abantu babyumve ko wari ikiragi yagize ute yavuze mere urabona muri iyi minsi abantu dusigaye dufata imbaraga z'Imana tukazitwerera Satani kandi Imana idashoboye kugira ute gukora niba wenda nka sibo Mana asengeye umuntu kayitakira urumva bakavuga ati reka ntago ari Imana ari gukorana nayo ubwo afite izindi mbaraga ari kugira ute ari gukoresha sinzi n'ibyo bintu byarigeze bigira kuri sibo Mana oya nce nabyo ntago abantu babigutekeyeho oya nabyo babimukekeyeho kuko nabo niba barazaga abantu bagaparika hano baje ko gusenga je n'ubu mu rugero rwa hafi urugero rwa hafi ubu n'ubu mu rugero njyewe mfite buriya iy'Imana buriya mu bantu ntabwo ibintu njye nkorera Imana kumva ndaje kugura imiti oya nyine abantu muri iyi minsi ukuntu tusigaye tumeze abantu nuko ni umukozi w'Imana kambi gusobanurire nabyo mu iyi minsi bafunze insengero sibo we ntacyo bamuvuzeho nawe yaciye bugufi kuko n'umunzu ye hari icumba kuko ntibafunga hari urusengero ntibafunga urusengero ngo we agira urusengero mu nzu ye ubwo ni ugukurikiza amategeko ya leta ubu atari leta ntomuba muri aha sibyo ubwo sibo icatumye abantu we batamukeka ntazi kurimanganya ni icambere ntabwo yashobora kukuryarya umusumbya ubwenge ngo agutekere umutwe ibyo ni ica kabiri sibo nk'ubu muri aha iyi nzu nta Imana bayimwubakiye mbese abaturage babonye intangarugero ku Imana iri kumukoreramo ibi bintu byose ni Imana yabikoze bamwubakira inzu ni iyi nzu ni Uwiteka umugore ni Uwiteka wamumuhaye turaza kugira ku by'umugore ubwo abantu rero ntubateka ngo yarimanganya nango bagire ngo guhanura kwe nibi papirano kuko bazi ubuhamya bwe arafite ubuhamya bw'intangarugero hano muri karitsiye baramuzi baje bavuga ngo umugombozi mwiza n'ubanza kugombora bene wabo ugatanga urugero rwiza mu baturage mu bavandimwe mu buvukamo sibo ntaho yashobora nk'ubu ngo muhure agutekera umutwe utamuzi ntabwo bishoboka kuko wahita umufata mbiri kuko ntago azi kubeshya ntago azi ko abesheshe se ijambo ry'Imana gute ntago yanabishobora pe ndi umugabo wo kubihamya ntuyamenya kubeshesha ijambo ry'Imana iyo abesha ntago abakihari n'ubwenge afite nta bwenge afite bwo kubesha yashobora ubwo nico catumye abantu banamwemera n'Imana iramwemeza Imana niyo yamwemeje abantu nta hari ku giti ce ni Uwiteka wamwemeje abantu imwemeza abakomeye imuha inshuti z'umumaro ubwo sibo nuko ahagaze ntabwo mw'iki gihe yashobora no guteka imitwe nje ndi nyina ndabihamya yego hanyuma rero sibo Mana amaze gukira ni umukozi w'Imana abantu benshi Imana imukoresha ibitangaza abantu benshi arabasengera barakira umva imbaraga z'Imana zamunyuzeho zigira ku bantu baje kuko Imana yamutumye yarabikoze Imana yose yemeye ko akoresha yazikoresheje neza hanyuma sibo Mana afite umudamu afite n'umwana babiri
n'abana babiri afite imfura abana babiri imfura ifite imyaka 5 bamwita Ganza kagira n'uwa kabiri Iganze urumva Imana yaraduhaye imigisha mu rubyaro akadezi Imana icubaye n'imigisha buriya ni umugisha ukumva bwa mbere ubyaye imfura umuhungu ukumva n'ubwa kabiri ubyaye umuhungu buri Imana ibagaya umuririmbyi niwe yararimbye 120 niwe yaravuze ngo mu ijuru imbere y'Imana ngo mfite umuntu mvugira ngo n'umukuru w'abatambyi ngo kandi yitwa Rukundo yaravuze ngo iyambonyeho amaraso aye ntago akira urubanza rubi anyita umukiranutsi ibintu byose rero tubikesha Imana. Haleluya. Amen. Ndagira ngo none ngo byakire inkuru Sibomana kugeza inkuru idasanzwe akubwira ati nakuze mama bimeze gutya tubwiye ko naho ngo none byaye byifashe byabaye urugamba byagenze gute byabaye urugamba burya inshuti z'umumaro abahungu umwe ubwo kuntu byagenze uko ndabyibutse urugamba rwabaye ngira ikiniga kuntu byagenze yaraje nyine yaragendaga akamariye mu masengesho nk'imisi 3 7 isi noneho ubwo abaraje akabiyo mwiteguye yambwe ngo araza ntazi ubwo igihaziye araza arambwira ati mani ati ko nakuze wakuze si wa naje ngomba gusura muri ryandi waruragiwe wakuze ushaka amagorera ati nakuze ati none kubonaga abakobwa barararaha kana abakobwa ndajana nabo mu butayu uragira ngo nzasambane ati nakuze nabaye umugabo ndikumva nshaka umugore byita ibikino pe nuko ubwo arikeraho turarya turaryama arongera arigendera ahazi ati man nshaka umugore ndashaka umugore ati nakuze nterekara umugore ati kandi nukunsabira ndagusabira mfite iki wajuragiye urukumva nuko ati nshaka umugore rero ati nakuze aho kugira ngo nzatera abakobwa babandi nda ati ntubonaga abakobwa baraza hana kangari ati wari wumva ngo ngiraga ingeso mbi ntoya none se urukumva ko kushaka umugore ati none ko nta bintu mbese ngiti bikino ubwo abonye ndi kubica amazi abimbwiye nk'icumweru bazanye hano n'abadiyakoni 2 bageze hano barahanganiza nk'uku barambwira bati Sibona twe yatubwiye ko ashaka umugore tate ashaka umugore se uyu azubaka urugo azagira ute kuko najaga ndumva amakuru ngo umuntu umeze utyo nto yazana umugore ibintu byinshi ubwo banavuze uzamushake nzaza kukura nzagusabira nuko ariko ndi kubyita ibitino ntari nabiha agaciro nuko ubwo noneho barabinyemeza bamaze kubinyemeza tuzashaka umukobwa aba yatarutse abayuzuye umwuka ati umukobwa rega ndamufite ati naramubonye wamubonye umukobwa wamubonye ati ndamufite isi waramurambagije ati ubwo babandi bari kumwe nabo baba barasetse bari bazi gahunda ko ndavuga nti noneho niba uwo mukobwa waramubonye uzambwire nuko aturanyemereye nuko baramuti niko nta nkwano mfite ubwo abarambwiye ati Imana ifite byinshi niko yambwiye ati Imana ifite inkwano mama inti sawa ubwo amaze utwusi abarongera arabiganduye ubwo nti noneho uzaza n'uwo mukobwa murebe ubwo umugore we panze umusa ariko ntabizi nari nanagiye kwa mwene mama nagiyeyo nari nagiye kumukorera nuko baraza azana n'undi mukobwa baza hano baje hano ubwo ntibansangayo baba bantumyeho iyo narindi ndaza ngeze hano ubwo mbasanga bicaye hano mu nzu n'uwamubereye pare
uyu nuko nsanze bicaye aha mu nzu ubwo turaramukanya muri aho bakobwa mwateye sisi bo kutambwiye umunsi baraza ati ntunakubwiye ati hari ikibazo ufite se ati ikibazo cyo kukwereka umukobwa umugeni wanjye ubwo nsanze niwe wabimbwiraga uwo pare uzamubera pare ubwo mbambashije uyu mukobwa ntisima uyu mugabo mwabonaniye ati wacu sinone nyoko arabizi ati mama arabizi none nje ko hariho nabyumva ati mama warabizi da noneho nimpa nomero za nyoko ubwo umwana arazimpa ubwo bundi ndabaherekeza baragenda ubwo mpamagaye nyina ndamubaza nti si ibibazo by'abana bacu urabizi mubyeyi ndamusuhuza nturahura komeye ibibazo by'aba bana urabizi ati bigenda bitemba ndamubwiye ati mbiziho ntubizi ati nje niho nabyumva nuko noneho rero kubiziho tuzahurira ahantu mu nzira tuganire nje nawe nk'umubabyeyi tubiganireho tubiganireho ubwo umubyeyi arambwira toya ntabwo tuzahurira mu nzira ahubwo we uzaze mu rugo tuzabiganiriraho mu rugo ntabwo tuzahurira mu nzira ni sawa bya bintu birimo amavuta ubwo naragiye ubwo natumye kuwo mupare we witwa Nsanze rero ukanjana aho ngaho sibo yabonye umugore ubwo Nsanze ati sawa ati tuzahurira hano nzakugezayo ubwo naragiye duhuririra ku kiliziya cyo mu Ruhengeri niyo iwabo ku Karwasa niho nari nakahageze ubwo turatega turagenda tugezeyo nsanga banyiteguye nka nyirabukwe w'umuntu ba mwana wanje arangaburira ndarya tumaze kurya turaganira ambwira ukuntu byaza tumuhungu wanje yansanze muri kabare umuhungu wawe ubwo nyina wuriya yengaga ubushera ati sinari muzi pe turaganira nkuko turi kuganira ati sinari muzi ati yaraje nguraho mubyeyi ati ndamwikiriza ngo yego ati yicara nka hariya ati wandangira uwawe mu rugo iwanje gute ati ndangira iwawe ndi gushaka umugeni ari kubwira nyirabukwe niko ari kuntekerereza ati ndi gushaka umugeni uwo mukobwa umugeni gute ati ariko ndangira iwawe nyina arambwira ati nahise nitegereza uwo muntu nanje ati mbona ameze ukundi kuntu ati nkumva no mukanwa kameze ukundi kuntu ubwo ati naramujanye mu rugo ati mugejeje mu rugo ati ubwo asanga uwo mukobwa wanje ati nawe nto yarazi ko araza ati ubwo ibyo baganiye nuko ati abaradusengeye n'umukobwa wanje atabaradusengeye amaze kudusengera nuko ataravuga ati nshaka umugeni wo muri urugo ati Mana yanyeretse uyu mukobwa ko ari umugore wanje ahita beruriraho ahita babwira ikibagenza ubwo ngo aja mu mwuka nuko atarababwira ati umukobwa wanje ati hari abandi basore bamureshaga bari bashaka no kumusaba ati numva ngize nanje ubwoba ati ubwo biba bigenze guco ati umukobwa nawe ati yumva aratungu ati umuntu umeze ucamana bite nuko ubwo ati tugeze aho turemera ati tugiye gusenga ahantu baratubwira ngo umukwe nuriye umukwe nuwo nta wundi uwo niwe mukwe nuko ubwo ariko ngo bari barahuriye mu masengesho nuri atazi ko byashoboka ko ari ibyo koko ubwo nibwo rega twatangiraga ikibazo cy'ubukwe ndamubwira nti rero mubyeyi nta nkwano nabona none umukwe wawe rwose yabukanije ubwo mubyeyi arambwira turavugana turumvikana ati nta kibazo nuko ubwo nageze hano ubwo rero nti abadiyakoni b'iwacu bari barabiganiyeho byararangiye byarujujwe kera nta makuru nuko bati nukuja gufata irembo rero ntikuja gufata irembo uko kubunda abwira umuryango gwacu ngo iki koko uruntu bitaga ikiragi ngo iki ubwo nanje rero nari kubyaga nkanyaruka aho tubonanira nayo
nkaja ku gasambi ikambwira amakuru nawe ukajya wamara gutekereza ibyo byose kureba hano wiki ukavugana nayo Imana irambwira iti abo ibyo gusaba ntukirirwa uragira imitima nuko ndabifite nuko ubwo ndeba abakazana banje bakuru ubwo nabandi bakirisitu hano mu ntuza mu batwegeye ubwo amafukire ntindagifitiye mfite ibiryo mbwira abahungu banje ntisi bagiye gusaba ubwo none nta kundi nuko nari mfite agahenaha ndakagurisha nohereza iwabo amafaranga nyina yenga gushira ntuzenga ubushera bw'aya mafaranga abahungu banje bati rero mama yewe mama nakazi kawe n'umuhungu wawe umwe ati nzaguha ikeso ndatikese ndandikese abahungu banje ko bati tuzareba guma kwega batagira ngo nitwema nuko ubwo tuba tugiye gufata irembo kabyarawe ubwo n'abadiyakoni n'abarimu ubwo twaragiye dufata amamodoka tujayo ubwo rumva nawe byahabaye n'ibitangaza ubwo dufata irembo tumaze gufata irembo nuko ubwo baratangiye naho amatariki garanditswe ko gusohoreza bari barateguye ubukwe ubwo nibwo baremaga inama z'ubukwe ubwo turatangira turabwitegura ubwo si bakanshira ku mayange ati bimeze gutya we yego ubwo naho ubukwe buba bwarapanzwe amatariki garateguwe ku rusengero ubwo babambwiye itariki sibo ndamubwira sibo ko wapanze amatariki nta kintu mfite n'abakuru bawe nta kintu kirimo n'ijambo ry'Imana ko rivuga ngo ufite ikingo mpereho ubwo bati Imana izabikora naje gusenga bakambwira ngo Imana irihagije ubwo nibwo bapanze iyo tariki yo gusezeranaho ubwo hisi none ikanzu y'umukobwa n'ibiki kwari two tugomba kubigura none nzabigura iki ko nawe ntacu ufite ubwo nanje nko kuwa kane ubukwe buraba ko wa gatandatu nafasha agakapu kanje na Bibiliya mbonye bimpereye ndagiye nyuraha nuriragura musozi gwa Songa nje nyine pe Songa ndayibaragira nje nyine ngezemo hagati birananira mpagura igitufe nkigenderaho ibitekerezo byanjanye kure yego ngo naragiye ngeze kuri Songa nsanga nta n'umuntu n'umwe uhari ndagira nte nafashe igitabo c'indirimbo ndaririmba maze kuririmba Imana nkuko wafashaga basogokuruza ubwo mu kuririmba maze ibitero bibiri numva musi yanje mu mugina harimo abagabo babiri numvirije numva harimo abagabo babiri narabasanze naramanutse igitabo mba ndakibumbye maze kuririmba harimo ibitero bibiri ubwo mbasanze mpageze ubwo nsanga umusore umwe ahagaze hejuru y'umugabo ukuze ari kumuhanurira naciye bugufi nanje ndicara aramuhanurira arangije atumva weho uri umusozi yeme ntasenze nicaye gusa ntegamye ndi kuga ntimana nanje wamvugaho kuri kureba nagiye nateye intambwe atumva weho uri umusozi uri kwiganyira weho uri umusozi weho ufite ubukwe ubukwe harimo ibi umukwe harimo imodoka ubukwe harimo amakamera ubukwe harimo ibiryo ubukwe harimo inyama mbese ararondora ati tuza indisi ntagenda avuga nti azambara iki koko bati ubukwe burimo imyambaro byose ibikugoye biri ku mutima byose ntiwongere gutekereza birimo ruhuka shitse umutima hamwe byose urabibonye uragaba ubukwe bubaye bwiza amamodoka garaje abazungu barabutashe abarundi barabutashe ndapfukama ndavuga nti Mana wambonye aho naraye ndi gutekereza nti Mana nyiribihe wambonye ngo Imana iti nakubonye nushaka umanuke we kongera kuzarira ku kibuga nushaka utahe byose ibyo uri gutekereza nta kibuze namanutse nanje ndi kuzura umwuka wera ubwo nageze hano ubwo mbambwiye sibo Imana yambwiye sibatari kufite impahamye nje ko nta mitima ngira
nuko ariko nabuciye kabiri nto naburangije ibyabereye ku murenge bari gusezerana ibyabaye gute bakohereza abadayimoni bakamukubita hasi ateruye uriya mugore we bari kwifotoza nuko oya ko kantu reka tukavuge neza ari gusezana ku murenge bamwezaga amadayimoni baragohereje afashe umugore we bari kubafotora base umukobwa barahari ba marene barahari mbese imiryango yateranye baze barabyohereza no hasi ngo pa nuko ubwo iby'Imana ikora sinzi yakavatiri katurutse kubyumva twasigaye ducumerewe naho twateguye turakirirwa baracumeruza amatelefone gabagaranyarutse yaguye hasi umunsi w'ubukwe n'imyambaro umugore wasigara yifashe gutya ubwo nibwo akavatiri kazaga bamushiramo dusanga bamugejeje aho ngaho ameze gutya ariko mwihunga abana ati bini Imana ishaka kwerekana reka tuzabigana ndi kumwe n'umugore mu kiganiro tuzakora ubutaha muzabiganira tureba inzitizi zageze uvuka mu bukwe ubwo izo nzitizi rero ubwo zarahavuye naratashe ubwo hari nari ngiye songa kuwa 4 ubwo Imana imbwira gutyo mbaye ngeze hano nuko ubwo habaye ni kuwa 5 ni mugoroba mbona imifuka itwikuruye y'amasaka ay'amafu n'amafu mbona amafu barazanye hano yego mbona ibikoresho byose mbona ibintu bibagamo imyenda barazanye mbona amakositimu garaje nkumva bamwe bari kubara telefone muko hari wari waraziye mu ndege hano mu ndege twabutiye kabiri ni burebure waraziye mu ndege hano w'umuzungu baje hano mu masengesho ariko hari umuntu wamuzanye abara telefone ati nohereje 80 bikora ubukwe wiburaya nuko ubwo aba amafaranga nuko uko gabikirundo haleluya nuko ubwo mbona ibitangaza birakoretse nkumva amatelefone garahoze bati muje gufata ibi bintu bunaka ibi amafaranga ngago ibintu akangari nuko ubukwe buba burakoretse ubwo bukeye ni mu gitondo amamodoka gabagatondetse hano ku mbuga yera hano amapajero amamodoka amatagisi biki amamodoka gari mu bukwe bwe nakangara amakamera nkaga abanyamamoto bahindurije bari kugenda barareba iyi modoka nanje nafite yanje n'umuhungu wanje ni wambereye umugabo ni uriya yateze ingofero nanje nafite yanje ivatiri iri kugutwara iri kuntwara ubwo uwo musofera akavuga ati yigendemo nusha no kuri wese umbwire iyi modoka nisibo wayisengeye ndayibona none yigendemo n'uwo mugabo wawe nuko ubwo bukwe burakoreka bibi bitangaza hano muri mbuga yera kaba mbesi kabagasha ubwo bukwe bukoreka guco burataha ubwo sibo baramukodeshereza abarukora inzu yo kubamo maze kumukodeshereza nk'amezi 3 ubwo tubaho bari kugira none azabona inzu azaje arabona go gukodesha sinyagasani azagira ute amagambo nawe uragumva azaba reka turore azabana na nyina mu nzu ko amazi imisi niko kubona amamoto garahinze nkane ariko ntazi yo gavuye mbona bageze hano ngo muraho kuko hose hari hagotesheje igitonde nuko barazana hano bati muraho ntiyego aha niho kwa Sibomana w'umugisha nti wabo none niweho mama we nti ninjewe hano hari abadamu nka 2 n'umugore we turi kumwe hano ubwo barambwe none si mubyeyi uratuzi ntirekada none wamuhaye ikibanza nti none azubaka he nti ni hano ni hano nti ubwo bafashe barambajije bati ngo duha amasuka hari insina ubwo bwarutonde bararindimura amabuye bararohiye hepfo insina baratema bari bazanye mbona bapfunguye ibikapu mbona bakuyemo amakamba amashasha mbona barashijije ikibanza mbona Sibomana yarari he nta wari uri hano Imana ni ukuri sinababesha nta wari uri hano rwose gusenga nta wari uri hano nje n'umugore twari turaha n'abandi badamu nka 2 nuko mbona bazanye amakamba amasha ngo nuko
ubwo ngubwo mbone batemaguye imishingiriro hari nk'iki gihe imishingiriro yanje banavunaguza nuko barambika amakamba bakora ikibanza bakora ibyumba nuko ubwo nk'ejo nabonye imodoka zizanye imicanga imodoka bakavuga izi abantu imbuga yera barakakagwa izi modoka ziri kuja bati ni kwa Catirage bamena amatafari bamena ibitaka bamena imicanga nuko mbona nkeje abakozi baraje amazi nibo kuvoma nibo kugira gute nsibo ntawe yera arimo masengesho ntawe imisirengwe nuko ubwo abafundi sinabino noya nabo tutazi ubwo abafundi mbona baraje nuko batangira akazi bakabambaza umugezi aho guri ubwo bakishakira abakozi nuko bansaba biduramo bakazana bagasukamo abafundi barishakira abayede bakizanira nuko mbona inzu barayitangiye barayizamura inzu barubaka mbana ntawe urahagera yahageze inzu igeze hagati ubwo Sibomana mukuza asanga bimeze guca bayuzuye umwuka arabiraga rero nuko ubwo inzu barubaka ubwo sibakigendera haba ku mugoroba nkabona imodoka iraje ije guhemba abakozi nkabona umusaza arabahembye amafaranga bakoze nabahe ari kubaza abafundi abo bakoresheje nkabona aracapta ibinoti arabahereje nuko akongera akagenda nkejo bahagaruka ubwo nago kujya saa sita niwe wabahaga ubwo nkabona barubatse ubwo inzu mbona amabati ibahadasakaye ubwo hari habakirisi tubashaga baritanga ngo tuzaguha ibati abo si baragazanye ikada nagiye kubona mbona babandi babaga mu mujyi bambaye amataburiya mbona baturutse ku mbuga rero baratondekanye n'imitwaro y'amabati baturutse mu mujyi mbona batuye hano kwa Kampire mbona bazanye hano amabati bataga amabati nago gusakara inzu imenyera amabati 80 hari mbona batuyishinjima nuko mbona inzu barayisakaye ngo ntiyatingwa irongera ibaho Imana ibiri kugira ngo imanzi irebe ibaho idatinze bamwe bati turakwitangira imbabari wenda ubusize usire mu twugi tw'intuza uvemo ubukode kw'ibiti nuko ubwo bamaze kubivuga Imana iti nanza agasuzuguro k'abadayimoni mbona babandi bazanye amabati mbona baratondekanye n'ibyuma n'amagare bari guhirika rira amasimago agamasima n'amagare zagazanaga bakaza batondekanye bakarundaho imifuka kangari mbona ibyuma barazanye abasudizi banaturukaga iyo mu mujyi nibo baguraga umuriro bagacomeka mu y'inzu yanje nuko bagasudira inzugi bakagira gute nuko inzu sibayibona cyo nuko nguko turaho gutyo twinjiye mu gakiza Imana yatugiriye neza Cakira gicavuye mu umugabo babona kubisa umwana aho babona agize gute nuko nitwe turaho none abyaye kabiri nguko ko Sibomana w'umugisha nuko namubonye uburaga barukiza turi gushima Imana tunere Soma karame kuba waragiye gusenga uri mu bihe by'imisirinde wataha mu rugo ugasanga hubatswe inzu tubwire nike kintu wahise utekereza ukuntu bimeze bo babiciyemo kabiri bo ukuntu byaragenze bo twarabaye mu bukode njewe n'umudamu bo umunsi gumwe bakatuba ngo twishure bo umudamu wanje arambwira ngo sheri eka twahaguruke dusenga ese tuzabyara umwana wa mbere turi mu bukode tuvuga ni ikibazo sheri tuvuga sheri kugira tuzabone inzu bizagenda ute ndavuga ro sheri hari eka dusenga Imana ngiye gufata ibiye by'imisi 7 ntari kunywa amazi
nzamuke umusozi, nzava k'uyu musozi menye amakuru ukuntu inzu izaboneka. Ariko muvuge amen. Mbo nyuma yaho mbo ndasenga ngo uzamuka ndinjye, buriya mfite umudamu mwiza cyane rwose, ikintu njye naramukundiye, iyo ngiye nta kibazo, kandi Imana izamuhe nijoro rwose ararikwiriye. natwe reka turimusabire, natwe tuyitanga twagombye kurimwereza, ariko reka turimwifurize. Ariko umuririmbyi yavuze ngo kwa data hari amazu meza, niba gadahaye mbaye mbababwiye. Mbo igero ndi ku musozi ndimwe by'imisi 7, mbo ndimwe by'imisi 7, numva Imana irambwira ngo yewe Sibomana, ndavuga Karame papa, irambwira ngo dore nduwiteka, ndi Imana yawe, dore mu bantu nzaha inzu nawe urimo. Wose Imana numbonye n'inzu y'ibati rimwe, ntabwo ubu ibati amafaranga gazava iye. Irambwira ngo dore aka kanya taha mu rugo, ugiye kumva telefone y'umugisha. Hari umuntu ufite ikibazo gikomeye, umusengere. Mwako kanya koko numva telefone iranerefone, numva umuntu mbega w'umuyobozi ukomeye, numva aranerefone ngo aro, ngo none baturangiye kuri wewe urasenga, none waza ukansengera. Ndavuga ndaje mfata itagisi ndateka, ndasenga, ndamusengera, ndasenga. Numva Imana irambye ngo mumbwirire ngo aka kanya ubwoba nibushire, mu bantu nsizeho uburinzi. Nyuma yawo arongo eka nzamure urutoki ngo buriya mwikigiye akeneye abantu namwe bafite umwuka w'Imana. Bo nyuma yaho amafaranga munyoki ndayanga, navuga njewe nkorera Imana igikuru izamemba, gikuru izama n'ubugingo. Nyuma arambye ngo iyi nzu bayishuraga angahe iyo mbagamo. Ndavuga iyi nzu tuyishuraga 8,000. Aratubwira ngo guturuka aka kanya nakuzongera kwishura inzu, ikintu cyose ni njyewe muzabimbaza byose. Ndavuga Mana we, gusenga kwanjye wakumvishije. Mbo nyuma yawo arame ngo ese ufite n'ikibanza? Ndavuga ikibanza kirahari. Arambwira ngo ejo ku mugoroba tuzaza. Mbona ko ku rutonde bararusenye, azanya abafundi, papa byose bigwa hasi. Nyuma yaho mbonye ururuzu rwanje, nangiye iyo ndebye nkatamuka nkireba, kabanga boja Yesu mfuye naribi, nanjye narabonye uruzu pe. Izo zose nimba uriya komana we, gusenga bigira umumaro, gusenga birarema, gusenga birazura, gusenga bitanga agaciro, gusenga bitanga ijambo. Elebole sikodra elehado ale de sopi enedra. Gusenga birataba, gusenga byarangiza umugabo, gusenga byaramaye abana beza we. Akuzi ukuntu Imana itaba. Soma, reka tujye mu ijambo ry'Imana. Gusa ikintu mbonye ni kimwe, ntawakoreye Imana ngo yikorera amaboko. Mbone
twarasenze tubura iki ntaco nuku ntaco mere tubwiye twarasenze tubura iki ntaco twabura koresha ka microphone ntaco twabura twarasenze tubura iki ntaco twabura ubu ndi umukecuru w'imyaka 67 ariko nkubitiye isuka nkubitiye umugera ndi kubyinira Imana wamenya ko nshaje nukuri Imana yo mwijuru yo kabyara yampaye imbaraga nk'abana beza abana banyubaha abana bagaciro bancisha mu nzira pe abana Imana yangiriye neza nta kundi kuga umusozi ndicitegerereza kwa nyina wa Sibo pe ubundi twaseze tuburiki ndicitegerereza Siboma karamikanye iminota mikeya ntago ari iminota myinshi nuko abantu badukurikiye babakunda n'ijambo ry'Imana by'umwihariko reka tukwakire tugeze ijambo ry'Imana gusa ntago ubuhamya bwa Sibomana twagiye turaburengagura twagiye tubucamo ewe karame urumva umuntu wavutse atavuga akavuga akabaho nta buzima afite bufatika akabona umugore akagenda agiye ntatereta Imana ikahita imubwira ati umugore wawe nuriye ntabigera Imana yagezeyo bakabana ubukwe bukaba imodoka zigaparika bugatahwa n'abazungu ibi byuma nk'ibi abamotari bakagenda bahindurije bari kureba iyo amavatiri gaturutse n'amakaje akagenda mu modoka ye yanje n'abandi zabo zari imodoka nka 10 n'izindi urumva Imana yangiriye neza Soma karame nikaro mu ijambo ry'Imana mugiye cyo gusenga amasengesho yacu agera kure cyane atambuka n'inyenyeri umutima w'umuntu uje imbere y'Imana ugakomanga urugi ushaka kureba Imana n'amahoro yuzuye kwabona muri iyi si kwa data ni gusa we asendere amahoro kandi nitwibagirwe ukawutusha hose uko gusenga kwacu kugera ku Mana Data iyo mbese n'umwana muto we uzi gusenga Imana nago ragazagira ubwoba we azafasha no gusenga ugiye kudusomera kwa aya magambo y'Imana nayo iza mikrofone yego handitse mu kubara ibice 23 umurongo wa 19 yego Imana si umuntu ngo yibeshye yego kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze ibyo yavuze no gukora ntizabikora ibyavuye mu kanwa kayo no gusohoza ntibizasohora dore nategetswe kubahesha umugisha nayo yawubahaye simbasha kuwukura ntibonye gukiranirwa k'ubwoko bwa Yakobo ubugogi ntibubonye ku Bisiraheli Uwiteka Imana iri kumwe nabo n'umwami wabo bayivugiriza impundu Imana yabakuye muri Egiputa niyo ibajyana amen amaboko nk'ay'imbogo aya ni amagambo y'Imana cyane ijambo mw'uyu mwanya riratubwiye ngo
ngo imana si umuntu ibeshe, ngo ibyo yakubwiye no kubikora izabikora. Haleluya, haleluya. Imana si umuntu ibeshe, ibyo yaravuganye nawe Imana izabikora. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Haleluya. Imana si umuntu ibeshe, ibyo yakubwiye no kubikora izabikora. Wewe izera Imana, izera Imana. Imana yacu ntabwo ibesha. Haleluya. Twarayibonye mu buryo bwinshi. Imana ikubwiye ngo nzagutabara, Imana ikakubwiye ngo nzagutambagiza, Imana yacu irabikoraga. Haleluya. Imana si umuntu ibeshe, ibyo yavuze no kubikora izafashe. Imana itugirire neza. Haleluya. Ibintu byose Imana yarakubwiye, Imana izabikora. Muhumure, mukomere. Hari Imana ishoboye byose, hari Imana ihindura amazina, hari Imana imanura amatangazo baramanitse. Haleluya. Hariko ijambo riratubwiye mw'uyu mwanya, riravuze ngo Imana sumu eletiponesidra ele. Ndakumvishije Mana, Imana si umuntu ibeshe, ibyo yakubwiye no kubikora izabikora. Ariko izi kuntu iyi Mana yacu ari nziza. Iyo turebye inkuru za Ana niwe yaramaze igihe kinini atabona umwana, ngo nyuma yawo akaja mu cyumba akarira, anwese Imana ko nshaje, ko ngize imvi, hajya uwo mwana azaturuka iye. Ngo nyuma yawo ngo Uwiteka redevosidre eledre, nyuma ya Uwiteka yumva ishengesho rye, Imana ikamubwira ngo nzaga umwana w'umuhungu, ngo uzamwita Samweli. N'ahantu Imana idakura umuntu. Haleluya. Dusomye amagambo garavuze ngo Imana si umuntu ibeshe, ibyo yavuze no kubikora izabikora. Imana icyafite amaboko. Uko Imana yarakoraga n'uyu munsi cyakora. Yesu abayezu umugisha. Mukomere, muhumure. Hari Imana ishoboye byose, hari Imana itabara. Yesu ikintu mbifuriza, Uwiteka Imana izabahe ubugingo, kandi Yesu azahereza ryiza. Imana ibashigikiye mu izina rya Yesu. Amen. Yego, urakoze cyane. Ngemeza aka mikrofone. Yego n'umukecuru ufite aka mikrofone. Soma. Karame. Wakoze kuduha umwanya wawe. N'umukecuru nawe yakoze kuduha umwanya we. Kwe mwemeye kutuganiriza mu by'ukuri. Dufite abantu muri iyi si bakeneye kubona ukuboko kw'Imana. Dufite abantu muri iyi si bakeneye ukuboko kw'Imana. Dufite n'abantu muri iyi si babaho ibintu byacanze, bakabona ubuzima bwarabarangiranye. Ariko iyo turahangana ukubereka imbaraga z'Imana yatabaye Sibomana ikamukura mu buragi, ni wowe naniwe gukiza. Yego. Ujya kuri Sibomana ubukwe niwe binaniye. Igitangaza. Igitangaza. Buri abantu bagomba kwigiraho. Abazima batakoresheje. Hara ku rusengero niwe wa mbere wakoresheje ubwo bukwe. Baravugaga bati ubukwe bwa Sibo nta bundi bukwe bihuye. Sinzi tugiye gufata nimero ya Sibomana. Biba byiza umuntu avuze ibitangaza byose akabikorayo. Sibomana Imana yamukoresha ibitangaza byinshi. Hari igitangaza wibuka hano Imana yabaye yamukoresheje nka hano mu rugo. Bikahita muvuga ati cyo kora Mana we turakubonye. Yamukoresheje. Koresha mikrofone neza. Igitangaza Imana yamukoresheje ni nko kuri bakuru be bari abantu bishoboye kumusumbya. Ubwo bamusumbya imibereho, bashoboye gukorera amafaranga, we tabishoboye. Urumva mu buzima bubi. Ariko igitangaza Imana yamukoreye bakuru be baramwubaha kurusha abandi.
nicyo gitangaza Imana yamukoreye kandi no mu muryango baramwubaha bakamuha agaciro bakamuha intebe akicara mu bandi mu buryo bamuhezaga bakamuheza ngo naje inyuma y'abandi akaba atagera aho abandi bari. ubu ni wowe wicara mbere y'uko abandi bicare. ubu niwe bahaga ibyubahiro bakamuha ibyubahiro bati umukozi w'Imana araje ubwo yataha nk'ubukwe yagiyemo mbese bakanezerwa nk'ubukwe yagiyemo bakazaburibura bati sibo Mana yatahiye ubukwe turishimye. ubu hari abadiva twadikanyije baramutumira nko mu bukwe mbese nto bakoresha ubukwe batamutumiye kandi nta kore mu ibyo bitangaza byo guhanura ariko iyo bamubonye mu bukwe bwabo kumubona yo gusa aho yatashe gusa ubukwe usangaga ari ubukwe bwiyubashe agaciro agafite nanje ni nyina nkakabona nkagahabwa kubwe nawe watamukatira mu maso Mana atambutse cyane pe naho ukumva ego naje nkumva ndabyibushe nukuri nkumva ndabyibushe kuvuga ati ninjye wabyahe kabisa ubu aha kaba ahantu ngeze bakambaza bati mbese wa muhungu wawe aracasenga ntiyareka gusenga kaja he bati tuzaja kumureba nkabona bampaye agaciro bankuye mu byicaro narindimo baturane nyina wasibo nkabona bagiye kunyicaza mu bindi byicaro ubwo naje nkumva ndanezewe nuko najana n'uyu kakaba karusho rwose kubera Imana imurimo kubera n'ibyo Imana yamukoreye ibi byagaragariye amaso ya benshi arabarimu ico gihe yafataga iyo minsi 7 abarimu bamwirukaho n'abadiyakoni bati sibo agiye gutakaza urugo rwe ruraje rwatama abandi bagabo urugo rwe nta yarutaye iminsi 7 uko byakoraga ari umusore ndetse bubazana hano baranyegera barampanisha bati umugore we agiye gutungwa n'abandi bagabo. umugore we ati rwose namusanze nzi ko asenga ico namusangiye nico kuko nta gundi murimo akora no gusenga Imana. ubwo umugore we ati nta kibazo abandi bagabo nta wundi mugabo nta n'umugabo wamuhangara amuhangara bari kugira bati umukozi w'Imana araturebesha ijisho rye nukuri ntawe niyo mubonye avuga ati reka afite andi maso areba ndi n'umusuzugara bakureba ubwo ngibyo ni agaciro Imana yamuhesheje ibyo ni ibitangaza Imana yamukoreye ubwo icyo ni igitangaza gikomeye kuba yari umuntu ugayitse akaba ari umuntu w'agaciro icyo ni cyo gitangaza nashimira Imana Soma Imana yamukoreye. Wow, wibuka nk'abantu bamaze kuguca imbere bari kukuba ko haye ibyifuzo ngo basenge mu bibazo by'uburwayi bo barahari ubibuka umubare ntabwo singomba ngo batubwire wibuka nk'abantu baguciye imbere bagereranya bo urugero rwa hafi barenga 70 no kugereranya kandi bose bagataba babonye igisubizo cyiza pe benshi muri kije abasenge nabo ngabo ntapari bake nabo bizo si bake kurikije yasenge yego ni bakeya kuko bahekaga n'abarwayi mu ngobyi uge neza bahekaga abarwayi mu ngobyi bakabazana hano umugore akabasasira akabasengera abone bacyanye barenga magana ni benshi cyane reka tege kubishyira mu mubare Soma ntago yabyibuka ni benshi nkurikije ibitangaza Imana yamukoreye ningiye atangire gusengera Soma karame rero nahangana ubundi muri muracyakomeje no kwambara imbaraga z'umwuka intwaro ya Yesu kakomeza ukayifata ntwaro kakomeza ukafata ndakomeje urugendo racyakomeje ahangaha rero bitandukanye n'ibyo ngibyo ahangaha urege wasenganaga n'abantu bari hano hafi ukumva ni bisanzwe ahangaha tuba tugiye gusenga n'abantu batandukanye bari mu bihugu bitandukanye ku isi hose urumva ntabwo biba byoroshye urugendo rugikomeje n'ubundi kugeza tugeze muri cya gihugu cyo dusiganirwa tugeze mu ijuru n'ubundi tukiri hano ku isi ho nta bya bindi nyine ni ugukomeza tukambara imbaraga z'umwuka n'abo hanze arabasengera n'abo hanze baramukora n'ubundi nkaba n'abandi baraje iyo ngiye tugiye gukorana n'umukozi w'Imana hari ukuntu batubaza ati nimero y'umukozi w'Imana mwakoranye ikiganiro ejo bundi mwavuganye nawe Imana twumvise imirimo n'ibitangaza Imana igenda imukoresha twumva imbaraga z'umwuka zimurimo bakifuza gusengana nawe n'ubundi biba ngombwa ko dukenera nimero yiwe ufite telefone telefone irahari bita na touch nayivuga na kibazo dere ngitaci
ntawe uzakubura ujya uba kuri WhatsApp ikibazo ikintu mbura ni amamega. mbese ubura amamega ngo uri kuri WhatsApp oya humura amamega nagomba kuboneka ubwo Imana gwaye taci yabura amamega barazimwibaga bari kumugerageza inyi taci bakazimwiba bari kumugerageza ngo katurebe iyo kizakura iyindi Imana ikaba yayizanye bangwa akayihereza nk'umuntu nguko bari gusenga akadwica ayo umuntu yafashe none rero Imana ikamwoherereza indi urumva abo hanze hari kuntu abo hanze ari baba bafite telefone batukugwamaga bitapfa kuko nako kuri WhatsApp y'uri kuboneka biba ari byiza abo mu Rwanda bo nakarusho ahanige banatega bakaza bakakureba yego Siboma nimero yawe ni iyihe boreka tubabwire nimero y'umukozi w'Imana Sibomana Alphonse nimero ye ni 078 yego 27 01 99 6. Reka tuyisubiremo rimwe ni 07 82 70 19 96. yego wifuza kuvugana na Sibomana ku buryo bwo gusenga n'uburyo bwo guhugura n'uburyo bwose wamukeneramo Sibomana arahari. Sibomana ni umuhanuzi ni umukozi w'Imana ni umwana w'Imana ikiruta byose akunda Imana ni ukuvuga ngo impano zose Imana yemeye ko akoresha azikoresha neza. Mwabyumvise mama we yamutangiye ubuhamya natwe twaje kuya kubuhamya bamutangiye ntago twapfuye kumenya gucyo gusa hari watubwiye ati nyaboneka ari umukozi w'Imana nzi kandi ukiri mu mwuka w'Imana uhanura bikemera uhanura bigakunda Imana igikoresha mu mige nk'iki apana kwa kundi bavuga ngo ni ibyo kujagajaga. Sibomana tusoje kumusura tusoza ikiganiro twakoranye tuzagaruka nibikunda kandi nanone ngenda bibeme ko nzagaruka ko hari ubuhamya bumwe ngiye nafashe zaza gukora. Amen. Ngo tuvuge imbaraga z'Imana. Soma n'ubundi turasoje reka tugusabe n'ubundi tukwinginge udusoze ikiganiro uri kudusengera unasengera n'abantu badukurikiye bafite ibyifuzo bitandukanye kugira ngo Imana ize gusubiza ibyifuzo byabo sibyo. Mana yacu Mana turagushimye tugushimiye ko wabanye nakwe Mana kakanya mu kiganiro tugushimiye umwuka wera wamanutse Mana izina ryawe nirihabwe Mana icubahiro ingoma yawe isaba ingoma yawe warayitsindiye Mana ni wewe uyishoboye uhimbaze Mana tukoretse ibyifuzo Mana bwoko bwawe Mana ahantu bari bafite ibifuzo bitandukanye kwemereye Mana ubabera igisubizo ubabera Imana eka babona aledo binesedrai eka babona ukuba izina ryawe nirihabwa icubahiro Baba bafite amadeni ubishuriye abagwayi bagwaye ubakize Mana haleluya oh haleluya muririmbyi yavuze ngo mu gihe cyo gusenga ng'amasengesho agera kure nake turabasengeye kubingingiye Imana yaranyishije narayibonye ubakize Mana izina ryawe nirihabwa icubahiro tubasabiye umugisha haleluya ubashire uburinzi bwawe Mana urakoze Mana kwagushimiraga ko wabanye nako mw'iki kiganiro ni wewe warabiteguye ni wewe Mana nisa yawe yigeze uhabwa icubahiro Baba anedrese fodrei rango desidraibo urakoze Mana tanga umugisha n'abantu bitanze ubakubire karindwi izina ryawe nirihabwa icubahiro Mana turabigushimiye kandi dusengeye n'igihugu cyacu ukomeze ushiremo amahoro izina ryawe nirihabwa icubahiro dusenge abagwayi mu biti
bitaro kwa muganga nabo bakize Mana izina ryawe nirihabwa icubahiro urakoze Yesu urakoze nyibiye kumvishije gusanga tubyatse guca twizeye mu izina rya Yesu Kristo n'umwami wacu amen.